uyadahari uyu niwe wakina uyadahari ariko barahenje kamuhagiri oya muhagiri ntirukanka nta muvudu kagira uramugenda kuri 17 gute kandi ufite abakinyo shoro kwirukanka hagati ya muhagiri na sahabo urabanza munde hagati ya jihadi na keve urabanza munde hagati ya sef na kasemiro urabanza munde no gukipa igomba kubimeza kazungu bintu bagaga nibyo aho bitarage nka eh arimo ahubwo amushyize mu midfielder biringiro arimo rwose ko numvaga no na barivanze bamushyize mu midfielders makina hagati kandi ibyo mu bataka bose ndamubura arimo ba winga arimo ba mediator ko ba winga bubu nabo nabataka cyane lage biringiro ari bagomba kubona umwanya ubanzamo nubwo nawe atakumvika munabyibuke match ebyiri ziheruka ntabwo akinye neza rwose ari mu bakinnyi niba uvuye iburayi uri lage tuzi wari umunabyo muri APR rwora ba defenseri cenga cyane atagushobora ari Cristiano yashaka agenda yarafite karite yo gucenga yiruka ukina ubura reka tugaruke mu kanya gato tubanze twamamaze tuza mu isaha nyuma na 11 turabapanga ariko twebwe ikintu cya mbere twishimiye nuko iyi journée ya Trêve Internationale natwe tujye kwibyaza umusaruro ikipe yacu nayo igakina kazakina nk'izindi kipe zose ubu ntabwo nezwe ariko ni n'imikino turamutse tuyitsinze nabyo ntabwo byatugwa nabi na cyane ko dufite amanota meza kuri FIFA ranking par rapport y'ukuntu twari tumeze mu bihe byashize niba dutsinda South Africa Kigali tukanganya na Zimbabwe abantu barebonye nyine kuri FIFA ranking hari amanota twiyongereho ndetse turanazamuka no ku mwanya nta n'uwo tugomba gusubira inyuma niyo mpamvu bajya bavuga ngo Algeria ngo imaze imikino myinshi itaratsindwa yaba igicuti yaba y'amarushanwa asanzwe ntitsindwa kuko bakaba bakinnyi bacu rero mu mutwe kudatsindwa harimo no gutsinda imikino y'igicuti niyo tujye gukina nyine n'udatsindunganye ariko banzu sibe mu bwonko bwabo gutsindwa kwanza uwo kimwe cyo kintu ayo kintu zuko ariyo kazu kubera ko ariko ukine gusa ngo urabona ngo niba kugerageza abakinyi ngo benshi ngo nibwo abakinyi mu mavubi mbe watangira gushaka inzitwazo cyane ko umudage arabizi kwabo gutsindwa bitabaho niyo mpamvu uyu munsi Bayern Munich iyo yizwe ikomeye ku mugabane w'u Burayi ahubwo si ngombwa ko tugura abakinyi bahenze kugira ngo dukomere oya abahari dushobora kubakoresha kandi tugatwara Champions League tutahenzwe bayani yamaze imyaka nta mukino igira wa miliyoni ijana z'amayero hari harikeni yaguzwe ijana harikeni n'ubwo ni z'amayero ariko amapundi ni muri za mirongo inani navugaga amayero na n'ijana ubwo rero bo bizera ko bashobora kugira abakinnyi badahenze kandi bagasitanga umusaruro uyu mutoza rero ko ibyo bintu nakize mu muco w'abadage ni nacyo agomba kubaka mu kipe y'igihugu Amavubi kuko ngo gutsibura ntibibaho ntibishoboka tugomba gukina tugatsinda bya kwanga wenda tukanganya kuri cyo Imana akomeje ariko tubanze twubakemo abakinnyi bacu ko gutsindwa bitabaho babanze icyo kintu rwose kibavemo baba bari hanze baba bari mu Rwanda kuko Botswana ntikomeye Didier Gomez yagiye kwitoza kugira ngo arwane no kugira ngo bazayikarifiye ijye muri kane nayo ntikomeye Madagascar nta wavuga ko ahubwo ari kanyaka nyugereje na Botswana ubwo rero ibyo bihugu bibiri tuzakina kuko ubu Burundi wavuyeho ahubwo sinzi ko Burundi nabwo tuzaba turi kumwe hariya buzaba buriyo havuyeho umukino gusa w'u Rwanda n'u Burundi ariko buzaba buhari ariko nabwo uko tuzakina na Madagascar na Botswana niko n'u Burundi buzakina nayiboneye kuri ntibazonkiza bamuhamagaye ubwo rero kucyo Imana yaravuze ntabwo ari umukino gusa kurangiza umuhango oya bibaye byiza twatsinda iyo mikino ibiri bidashobotse twatsinda n'undi tukawunganya ya ubwo ni kuri ekipe nasiyonali Amavubi ubwo birumvikana yuko ntazi ubundi twaretse gutinda tujye no kuri mu muhoge tubona babanzamo cumi n'umwe babanzamo bashobora kuzahabwa kuko ikipe turayizi ndabona rero ntawe uziyongeramo ntawe uroza uziyongera ko rero mu izamu ni fiyakire n'ibisanzwe izamu ntibiba bizwi kuko hari ukwirwa abantu bashakiye ubwo ahangaha naho hari ntabwo ari ukuvuga ngo ni umwanya ngo kugerageza abakinnyi bose n'ubundi azajya apanga abakinnyi bakomeye oya ino mikino rero urumva nawe ashaka gukora abasanzwe banakina mu byongereho tuzakina mu kwezi kwa gatandatu nubwo ngo niya kipe n'ubundi isanzwe ikina na kiriya kintu avuga mu kanya gato cyo kubaka ya winning spirit muri ekipe nasiyonali kuko niba yuka neza uno musaruro mubi kariyo sifera yageze
ufite aho rero n'umusaruro mu mashami yagiraga kuko abakinnyi bagiye mu mutwe wabo n'ugutsindwa n'ukunganya nibyo baganiriza reka biragenda usanga ikipe nationale umudagi ibyo avuga simbizi ariko muri bo niyo bamubwira ngo utsindwa bo ntibabyemera babanza kwishyiramo uko batsinda urugero rwiza rya nk'ikipe y'igura baganda barabizi ko ari ugutsinda bo batoriye umuco w'abadagi babujyana iwabo cyane niyo bakubitisha akarere aka kacu barakubita umuhisi n'umuhisi ngo rero uyu mutoza suko ngo ni umutoza w'igihanganye cyane ariko nibyo ababwira biba bikenewe ategura match ubwo rero kubera ko tuzakina mu kwezi kwa gatandatu ndatekereza ko kandi ari imikino ya nyuma ya gicuti tugiye gukina ndatekereza ko ikipe izakina mu kwa gatandatu cyangwa mvuge ngo ikipe yakinnye na Afurika y'Epfo ahanini ikwiriye kuba ari izabanzamo nero kamvuge nti nta mpamvu yuko nshuti azaza arimo rwose arimo hanga bese kuva muri Amerika kijyayo nanone sinzi ko hari igitego aritiri nshuti buramo ni wamwe nawe ubwo arimo bazahurira mu nzira nyine eh arimo bazahurira mu nzira kuko nabazaza mu Rwanda mwizamu kazungu ni ntwari fiacre ntwari fiacre rwose arabanza ibyo ngibyo ntabwo arabanza kanikurikira kuri kabiri ndatekereza ko ari wo Mborenga cyeretse umutoza abonye ko akayezu ndari cyarusha wo Mborenga Jean Bosco akayezu Jean Bosco akayezu niba hari cyabona ariko kubera ko ari umukinnyi bwa mbere uhamagawe sinzi ko yahita afata icyemezo kibanzamo akayezu ariko akayezu ni urugero rwiza rw'umukinnyi wazamuye urwego wazamuye urwego ko akayezu twabonye ni umukinnyi utari kwiregurwa kuva muri sensereza muri Kigali ishaka shampiyona ariko kugeza ubu ni umukinnyi utarashitse intege ariko navuga ko n'umutoza wamuguze yamuvangiye Kasambungu yamuzanye nk'umwataka kandi amukuye kuri kabiri yamuzanye kuri karindwi Welbeck ni Welbeck ako zimwe tetse ntabwo kiri kuri karindwi akiniye kuri kabiri aho agiriye kuri kabiri babonye niwo mwanya we nyawo nibwo nyine atanze umusaruro ariko akiri imbere nk'umwataka so wabonaga hari icyo akina akareka nyine n'ibisanzwe ariko ubu monteze kuri kabiri no kudefanda niwe agira imbaraga nako ari ijana ku ijana agira imbaraga buriya niyo karite ya mbere agira imbaraga nanafashe ikipe gutsinda buriya ameze nka Bakaruvayari muri Reali ariko buriya Rayon ntiyamuganiriza Serumogo akarwana umwanya na Serumogo nabyo kubera ko arashuje kandi ni umukinnyi utagoye kumubona kandi bamugane muri Azide Kigali Yesu Jean Bosco ubwo twavuze ko ari Mborenga ariko ariyo turagarira ku banyamahanga ariko n'abanyarwanda ubakeneye Mborenga ubwo niwe ugomba kubona umwanya gatatu ntibigoranye n'Imana ishimwe Manwende kipe iri ku mwanya wa mbere muri Maroc muri Botola League uzi ko imaze gushyira mane kuri Raja Casablanca ejo bundi ahubwo se ntibatsinze Raja ibiri kuri kimwe niyo batsinze subwayo yena wanyoye rusha mano kane habwo ni Berekani batsinze Berekani hari match iheruka Professor Nabi arashaka igikombe cya shampiyona muri Maroc kuva amaze gushyira mane ane kabura ashobora kuzaba arindwi kandi noneho banganya imikino ubundi mbere mwe baranganya ubu ngubu mbere hari muri radio yarataka yarasigaye bwa wa idani mukindi kuza sura kizikazo umuyobozi wayo ngo arafunze buri wari umuyobozi wayo arafunze nyine ni ikipe iri mu bibazo umuyobozi wayo arafunze yibye imisoro se sinzi ibintu yakoze bahita bamufunga ubwo yari agiragwa hasi nta shumwa rimwe bya bindi ikipe ihagara ishingira ku muntu umwe ko Mazembe igihe Katumbi yari yarahunze ntabwo Mazembe yigeze ihungabana cyane ku buryo yasubira inyuma icyo kintu kikorera ku ikipe yubakitse neza abakinnyi bakomeje guhembwa hari bike wenda byahindutseho Mazembe nibwo yatangiye gutega kenshi ubundi bakodeshaga indege yabo mu mikino ikomeye yo muri Afurika badakeneye gutinda mu nzira niba ari muri Tunisia bagendaga indege bakodesheje ariko adahari Katumbi barategaga ariko batwaye igikombe cya Confederation Katumbi adahari ubwo rero niba Wydad yubakiye ku muntu umwe ariho nabibonyemo nishaka ariko tugipangira kumi na moja cumi n'umwe rero niba twari turiho Manishimwe ntabwo barwanira umwanya kuko Manishimwe kugira ngo umugereranye na ba Christian na ba Claude aracyari igihe n'aba ba Bugingo aracyari igihe kirekire ni umukinnyi ubanza akanikurikira umutima wa defense Manzitsiri na Ange aho ni ahabo abo ni ahabo kugeza ubu sefu gatandatu ntakorwaho nta mupinzani sibyo umunani ni Gihadi kapiteni icumi sahabu sibyo abataka batatu barafenda n'umuhungu mutoza ntakorwaho ni titireri wabanzamo cumi na rimwe icyenda nshuti niyo yaje naza ubwo agomba kubanzamo gitego se ntabwo karindwi nashyira muhire kevin ngo mbabareho nyobye rwose nkurinde gitego winyobye ahubwo
nshuti ataje yaba ari ibira muhira bete kuko muhira Kevin ashaka kujya hanze aba bwo agomba kuba arimo ariko nane biyo mpamvu giyewe namushyira kuri eh lage byiringiro se n'isyo twahize ku ruhande se uruhande rumwe rurafinda urundi byiringiro muri mediane se ubwo ni mediane hamo sef Kevin burumwanya se eh Kevin se nari ari gucumise hakimu sahabo se hakimu sahabo nashaka kujya mu mushize umutoza yari mu busize mase ariko hari kintu ari kintu kazu urumva harabakinye bari gukina mu club yabo kandi ba Kevin bo bamaze iminsi bakorana imyitozo n'ikipe aho bakinye bazaza mu minsi ya nyuma bahurire batinze bakorane nk'umwitozo umwe umutoza ashaka guporefera kutabanzamo agahita afata Jihad Sefu match y'urwanda n'iryo ari kwanza mbere ya byose 22 ya mbere na Botswana niba ntibeshye ndika 25 ndumva kuri gahunda ariko kuri twe dufashe neza ashobora kubanza mu Kevin niba ni 25 umwanya uracyahari yuko bashobora gukora imyitozo niba bagendeje kuri 17 bazakina kuri 20 kuko basahabo nabo bazabitoje niyo mpamvu ugenda avuze ngo ariko niba abona bo Kevin ari kwiri kubanza amasahabo akaza nyuma nta nicyo bitwaye rwose niba abona ko sahabo cyangwa icyo wari uvuze bamugani akabagabanya n'amashi umwe agakina indi imwe undi agakina indi n'ubundi ni ngombwa bose bazakina ku YouTube dufashe abanzamo ariko nikora ni ngombwa bose bazakina kugira ngo kandi bose bakine baba bagomba gutsinda icyiza cyabyo nuko n'abasimbura ari beza ubwo ni ubangwe n'ubwo sahabu niyo atabanzamo agasimbura nawe uramwizeye niyo abanzamo sahabu Kevin agasimbura uramwizeye nta kibazo gihari kugira abasimbura beza nibina ariko yoruke byarangiye bite ntabwo yamagawe ko mbere yoruke cyangwa yarabeshya ko arwaye hari igihe yigeze bavuze ko ngo icyo twumvise ni uko bavuga ko ngo agoranye kuko abakinnyi nabo niba ababyeyi babo batabaganiriza ariko se nk'uyu mukinnyi amuze ababyeyi babo b'abanyarwanda kuko mu bintu si ukuza kwitabira gusa n'umubyeyi agomba kugira icyo amubwira zanaga agaciro cyane ziranga abanyarwanda ko n'umukinnyi twumvise ngo agomba kuza muri business class ntacyo bitwaye iyo tikiba ari mwishyurira ariko wa mbere ni muribuka ko yavuze ngo ararwaye hari match hari byo tutamenya ariko sinzi iyo ko turamukeneye nawe turamukeneye kuko ni umuhanga muri urugamba turimo yoroka akajya afata uruhande rumwe sahaba 10 ni atabanza Jihad na Sefu ni hazaza umukinnyi avuga ngo ngiye ngomba kubanza mu cyo rwose maze nkikureho niba utekereza ibyo narorereye igumiriyo yoroka atazaza gukora nabwo ngo ngiye sinja gusimbura niba umutoza abona ko byiringira kwiri kubanzamo kuri yoruke yoruke ntabwo ni umwanya n'ibyiringiro naza simbura arushe rage wabanjemo naza simbura arushe barafinde wabanjemo iyo ndiyo kintu nshaka nashaka tugira ba winga babiri barwanira umwanya ku buryo abasoma na Patrick wo guhamagara by'umuhango bibanze binaveho niba wabona rage na yoruke barwanira umwanya umwe uwundi ibumoso ni munshakira undi urwanira umwanya na barafinde umuwinga nyawe abayira guha aba baramazani nibizi ntabwo ariko nibizi ntaho heruka gukina nk'umuwinga asigaye biraba media yamugize 10 niyo mpamvu muri 5 bibukiranye ngo umukinnyi ushaka kugana umwanya na barafinda kuri 11 ndashaka babiri ku mwanya kereka yakabaye Taichi wenda igihe yaba ari muzima Taichi yaravunitse nawe ntiyamagaho nawe ntahozaho niba ubure niwe wagateje ikibazo hari cyane aje agahita akomerezaho urwego yari afite agakomerezaho yaba ari umwe mu bantu bahangana na nawe bitari byo n'ibyo muri polisi yakinye nk'umuwinga ejo yakinye nk'umatako 9 mugumisha ahantu hamwe cyane ko yakuze ari umuwinga ngo ni nawe umwanya yiyumvamo cyane niba azakomeza gukina nk'umuwinga muri polisi niwe wateze ikibazo kuri barafinde ubwo rero 11 uko tubyumva ishoboka umukino wa Afurika y'Epfo harya sahabu ntabwo yabanjemo yaje asimbuye yaje mu match ye muri mita kabiri yabanjemo muri Kevin Kocubu ubwo niwe mpamahirwe rero niwe wateraga n'imipira y'imiterekano ntabwo Kocubu yapfa guhindura iliste yabanjemo ubushize muhire Kevin ubwo niwe uri ku 10 umunani Jihad 6 Sefu abataka b'imbere biroroshye abo bawinga babiri barafinda 11 rage 7 nshuti inosa iyo 11 niyo mpamahirwe hanahindutsemo hahinukamo nk'abakinnyi babiri abazungu ntapfa guhindura yaba ari umwe hubwo ashobora guhinduka mu cyangwa nyine babiri nk'ibyivuze kuko ayo mazina tuvuga hafi ya bose nibo bakinnyi si bose bakinnyi match ya Afurika y'Epfo
niyo list agomba kubanza guheraho ikintu cyo kwishimira nuko aba bakinnyi bose umutoze hamagaye wenda nabajemo ari bashya batakoreshejwe kuri match ebyiri ziheruka ni bakeye abakinnyi bamaze kumva filosofi ibyo umutoza yifuza gukina ibyo aribyo niba ari systeme niba ari kuvuga ngo turategereza adversaire wenda niba ari ikipe ikina umupira wo guhana hana twe turabareka tubarekere possession tuze tubategereze mu kibuga cyacu wowe nawe nawe nimwe muri butangire kujya kuba pressing bagiye kurenga umurongo gabanya mu kibuga kabiri abakinnyi benshi cyane ibyo barabyumvise kubera ko match zabo ebyiri barakoranye ibiza si ibintu bizagorana nge rero ntababeshye izi match bwi tuzakina nkurikije abakinnyi bahamagaho jewe nduma nta match nimwe tuzatsinda rwose nange na umagaze fura tugize amajwi tukazaza ngo kantu katuzamuriya ikintu cy'igitinyiro gutera South Africa ikipe ya gatatu muri Africa abantu Madagascar abantu batsinze Africa yepfo bayirusha bibiri ku busa South Africa burana kimwe batawu bakajya kwitwaza mu mvura yariyaguye ngo kibuga kirimo amazi ntabwo twakanze Africa irakangarana kara kantu kaduhesheje amanota nuko na South Africa muri kandi mwarayibonye umupira ikina iragenda kandi kindi n'abakinnyi mu mitwe yabo moraruma birabazamura turabambere mwitsinda rya muri turariyoboye ibere gikombe cy'isi tujye gukina na Madagascar na Botswana n'ibihugu bisanzwe n'ibihugu bisanzwe tugomba gutsinda kandi twa bitsinda tubirusha abakinnyi bose mutwumva ni mworohera umutoza mwe kumuvuna umudage muri Karemanoe nabo ni nk'umunyarwanda mu buzima busanzwe umupira w'amaguru niho byatunaniye nta munyarwanda utsindwa yaba mu ishuri ahantu hose umunyarwanda ntatsindwa bari uwa mbere umupira w'amaguru niho cyananiye kucyubaka hariyo mwe buravuze natanze urugero nti igihugu kigize ikibazo cyose cy'umutekano muri Afurika batagize ingabo z'u Rwanda ahubwo ati ntashaka kuvuga ku isi yose kandi zahagera zigapiga duya kirukaga akanyanyagira bikomeye cyane nonese ibyo bintu nibyo binanirana kuri cyo nshingiye kucyo umutoza yavuze abwira abakanyizo birashoboka gukoresha abakinnyi b'abanyarwanda kandi bagatanga umusaruro bafite inkomoko y'u Rwanda uyu munsi rero kubyo yita Imana avuze niba banze bubaka iki kintu umutwe wabo bivuga ngo twebwe ntidutsindwa coach bahere kuri icyo kintu kuba twaratsinze Afurika y'Epfo Zimbabwe bure nayo yagize amahirwe ko niyo twahereyeho ibintu bitaratungana bitaragenda neza twari kuba dufite atandatu twari kuba dufite atandatu mu gihe ibyo umutoza batarabyumva neza ngo babishyire mu bikorwa tunganya na Zimbabwe ariko ubundi niyo wamara gufata uwo murongo uvuga ngo u Rwanda ntirutsindwa niyo haza andi na Nigeria izabijyana ese ugira ngo ibintu za Uganda zari zarubatse iwabo bajyaga gukina n'ibihugu bibarusha abakinnyi ariko bavuga bati ntabwo biba n'ibyago yagize ibyago byo gufungira na mbore burya mujye mushima leta yacu leta ntiyemere ibi bintu by'amafuti ngo stade ngo bayifunze ngo amahoro reba amahoro kwasa umbwire ngo bwiherero ngo ntibumeze neza ngo kafu ntiyemere nawe reba na mbore stade nziza nini Uganda kwikura na mbore bakayijyana ku kibuga cya Vipers kirangira igihombo bwacyo gikomeye cyane kibuga cya Crete kibuga gito 45 yabaga yuzuye yabaga ati hano nta muntu uva ubu ni ikindi nishimira stade amahoro mashi z'amavubi 45 byuzuye hariya abaza havanye baki hoya ikiza ni yo nani intwari ikomeye y'abafana benshi bitabiriye gufana amavubi iyo cyatuma atunganya na Nigeria n'iyo yatumye dusindagana umunsi rero ibyacu bipfa nabitwa ngo nabahanga ngo rega ngo gukina kuri stade amahoro ngo ni ikibuga cyiza ngo tujye kuri regionale naho umupira w'u Rwanda pfize niyo ari ku Gatogore ngo tubananize ngo kwe ku Gatogore ko ibyo bi ntabwo abega abyemeraga ngo ntabwo bazi gukina kuri sentite twayizanye ku isi abanyamakuru b'abaseni abagira inama de Gaulle amanura match Nyamirambo naho byapfire ndabyibuka ubwo urumva kuri izi mikoro ngo urabona ntabwo atsinda igihugu gikomeye ngo kuri stade amahoro ngo umwarabu ngo ntabwo ariho twatsindiye Ghana ngo ntabwo atsinda umwana ariho twabanyije na Nigeria stade yuzuye ngo burya musha kwitsinda ngo wajyana kuri synthetique ngo ikibuga cyo kubera ko ngo ho baba ngo mu maclub ngo ntago ba ngo ira synthetique ngo ibaca amavi ngo irabashyuhira ubwo buhanga bw'umupira mu Rwanda umuntu uri gutsinde ati nibyo rwose izi nama ngirwa n'abasenia nizo ngo kuko amavubi yamanutse Nyamirambo burya tiba ko n'umunyamakuru wa Tanzania ngo yatari ku stade amahoro habaye iki mbona mechi zinachezwa Nyamirambo kuna nini Stade nkuru y'u Rwanda barayizi uburi kintu yageze muri Sakafa kenshi ko mukina ku kibuga kibi kandi hari kiza sinibuka nabuze n'icyo musubiza kuko niba mubwira ngo iravugururwa sibyo irahari ntabwo yaberwa kwivugururwa irahari ariko abantu barahirimba ngo bajye Nyamirambo ngo niho tuzatsindira ngo tukajya muri kandi ahubwo n'abantu twatsindiye cyane twahaburi tiye cyane urabyibuka turahasebera ikomeye Ethiopia Ethiopia dukunze no no nayo mavubi nayo gakina umupira mubi ariko se ukuntu amavubi yakinaga ku mahoro
yaragendaga ndabyo ko twatsizwe na mari bibiri kimwe ariko nako cuwa mari icyo gihe eh mu Faransa yabikubwiye ya match yari rimwe amuse ukina muri Barisa yitwaga ngo ukina muri Barisa ni kayita uravuga ngo yo ku Mauro kwa nje gitabo cyo ku bwamico eh 13 cya kagere cya kagere mara twishyura dukubita rapide mpira twakinaga buri ku bwo Edwin Uwoni akina na ndiko kazi muri Median muri Median ndibukaza mukinda gatandatu ndibukaza kwisi mutambiko ndibukaza kwisi mutambiko yatereho mu muri metero 40 ano kuva twagenya mirambo hagira umuntu kwibutsa ngo amavubi yarakinye cyane reka kivuga kibi na ugaho kirakunanira ntukina stade amahoro yuzuye ibumiro itsitse abantu bicaye wa ikizungu ubu ukubita umutambiko wose bagahaguruka icyo gihe nyuma yaho ushobora gukora ibirenze ibyo ngiye yagize kuyikura na mbore kwa heri ariko baragwa tuzaza wese hano na mbora azatsindwa kandi niko byagendaga Misiri yaje basara batyaye kubitwa kimwe kubuza yari ikomeye icyo gihe cyane rukwi akina muri Simba ntabwo kubaka ikipe ikomeye burya nta ntibisaba ibintu byinshi mu myumvire y'abakinnyi ibituvuga Nigeria izaza ku mahoro stade amahoro izaba yarabonetse ha na mateka azandikwa hariya bakereci banyerera hano ba Victor Osimhen batangiye amuhomekeraho yabuze aho nyuza bara tsinze anje ari kumukurikira uje neza Robert ahumekera kuri kanu koro uje neza Robert koro uje neza Robert koro ari kuri kanu mu bitugu wa Buffet Martins Maria ngo katauti ari uri kumwe nawe yaje yari komeye ubuza guhumekera nibuka ndibukazi ngo bajya gukina muri Algeria n'ikipe y'abarabu none ngo bahagarara ngo akabona ngo umwarabu ngo aramureba gurutse basirimani ndibukazi ngo abivuga mu kinyarwanda ngo ariko ngo wigira wose ngo ndaguhumekeraho abwira umwana yazana yarabidusubiye mu bitugu eh ngo ibyo ukora ariko abivuga mu kinyarwanda umuntu ntari mu byumwe rebe indeshi y'abasirimani kuko mu bintu abarabu batabura n'abakinyi barebare bagira abakinyi barebare tukanibeshya ko ari abakinyi buriya bato bato ariko babakomeye cyane bafite na technique nyinshi imyanya yabo kuko bo ni systeme y'iburayi ya mikino y'iburayi twe dufata umudefenseri wese n'umugufi ngo yakina mu mutima defense Prince hari umudefensori wa Saudi Arabia ukina muri Etihad nyirango wa Misiri ni usizina rye yabanje muri Zamalek ubari muri no muri Kenya yarahari ukina abanzamo mu Misiri ubanza mu mutima defense eh yitwa Ahmed Hegaz eh ubitu dusatse tutu tujya kugira mu maso mete ebyiri nyamuzi arenga eh ubu musina ni gitego cy'umutwe ntibishoboka mu musore oya uri abadefenseri benshi bano babarabu cyangwa ibihugu byateye imbere wabereshya nka kuno mwataka wa Rayon Sports areshya you the single prince iriya timing rwose ireshyo ni iriya ni umwataka ni umudefanseri wagufasha ku defanda umwe na 93 arareshya na Saliba kandi ubona urwego ni kandi ubona nyine afite na William Saliba niyo ndeshyo ye eh uri kumva ko njye byumva Saliba ni muremure cyane ibyo gufunyikirwa ngo kanaka ngo yakina muri Rayon ngo yakina muri APR urareshya ute imbaraga za bintu kazungu urumva batari muri byo ngibyo ntabwo ni umudefanseri uri gufasha ku defanda kuko afite iyo tekinike niyo taye ntabwo amutsinda na baro y'umutwe noneho n'ikipe igiye kukwataka noneho za koroneri zakuvura cyashyira mu cyo gutsinda igitego kubera ko ni muremure hari ugasanga wa mugana no mu Rwanda n'utwe dufite agashya ugasanga hari umuzamo aba ba Adolphe ngo n'abazamu bakomeye hari yura bakiraga muri Sida Kigali twende uriya mugande wagiye muri za muhanga wagize muhanga Bate Shabir ubu ni hehe ubu rero ngo yivuyemo ahubwo ashaka kubageza muri za City Boys ariko ibaze bakakubwira ngo Bate Shabir ngo ni umuzamu ukomeye cyane baraguruka kibaza abantu kubera umupira w'iburayi ntibanakurikirana ntiba aba ba John Terry ba Rio Ferdinand tuvuga ba defenseri bakomeye cyane barebare ba Vidic ni ndo defenseri ufa kubona mugufi n'uyu munsi tuvugana niyo mpamvu yitwa tubiye Saliba reba Rudiga match yari Madrid yari ko yarebye match yari Madrid heruka nuko yari tayirebye yagize uruhare mu gutsi mu bitego bibiri hari cyo kubise yakubise kuri Potora none se umukino ubanza Rudiga ntiyafashe Haaland akamushobora ni cyane yigeze agenda se amuri arahaye mu baraseka bombi Rudiga yafashe Haaland mu kibanza abantu bazi gufata marikaje ariko urashaka kujya mu matsinda Champions League aba defenseri ufite ni bagufiya uzashobora bataka bareba bigoye urumva yo kumavubi bigeze nk'amavubi mu bintu rwose abakaseri barebare aba defenseri barebare turabafite ndubwo rero twabigira ku mavubi icyo ni gicya nshimishije dufite abasimbura beza dufite abasimbura beza kipo hari ukuntu ubona harimo akantu ka equilibre balance
ubwo rero rwose amavubi yacu tuyifurize ushaka gusimbuza Jihadi ubona ko adakina neza Keva ashaka kujya ku munani sahaba akajya ku icumi cyangwa se muhagira Kizimana Jihadi usigaye unyohera cyane ameze neza ukina nka kapiteni ukabona ko Brassard atuje yarakuze ukabona ko Brassard akwiye kuba yambaye vuba tanga umutuzo bari mu munani ya nyirarume ayambaye bikwiye no na Kikwembe kapiteni kapiteni nyirarume niwe yagiyeho na nomero umupira rero nko umunyarume yarazi nawe na umufate kuko haruna bara n'umukinyi twageze rwose kugera ku mpira haruna biragoye icyo cyo namubeshye ndaho haruna nta gusanzwe uri hari uri nick wajya mu Brazil yihubwo haruna uko imyaka igira mu bariko twageze umukinyi twa aho mu Nigeria ubwo rero amavubi ntitwaya soriza ngaha ubwo bindi zabagaruka ku wa mbere agiye tumenyana gahunda yose tunamenya n'abandi bakinyi basezerewe kuko nyuma y'imyitozo ubanza basigaye ari abo gufasha imyitozo y'inyuma ariko bakana mugire bashobana bo kuza gukurikira abandi iyo gusoza imyitozo kuko simbona umwanya babakana mugire byarose kazi ubundi reka turebe aba bakinyi 11 twapanze reka turebe n'abasimbura babo kugira ngo tumenye abakwiye kugenda kugira ngo tumenye abakwiye kugenda niba yavuze ko abanyezamu batwara bose bose batatu Gardina kuri kabiri Adolphe ari yahamagara abazamu batatu gusa batatu ni bane akoramo ajya abazamu batatu uri yaso mu birya bazahurira nawe ngombwa cyane okay ubwo ni babiri hagenda ngo Gard ashobora gusigara nyanda ko kane harasigara Adolphe Adolphe yamaye nkare ubwo kuri kabiri Samuel ni mpamvu yagiye agomba kugenda ugende uko Musanze ihagaze muri champion ubwabyo Musanze kwihagaze birahamahirwe Gard hanyuma kazodo dore ko tubigenza twamaze kuvuga 11 tubona twe babanzamo none turebe ababa kuba basimbura babo ni nayo cyo barabaye 22 na babiri kongeraho nabandi banyezamu babiri babakuye nabo barabari 20 oya 11 makumyabiri n'umunyezamu w'umusimbura turamuvuga kugira ngo byorohe none hiyongereho umunyezamu wundi 23 yavuze ko azagera 25 twapanze 11 kugira ngo byorohe turongera 11 22 bongera umunyezamu wundi 23 23 ariko yavuze ko azagera 23 abazamu rero ufata babiri ahubwo byorohe babiri gute cyangwa bane ho uvuga ngo ntacyo hari uwabanjemo n'undi w'umukipe fata n'abandi babiri nyine ubwo kugira ngo babazamu batatu sibyo se avuga turafata 11 n'abandi 11 kongera undi muzamu wa 23 kuko yavuze ko azajyana 25 rero ubwo abazongeraho twe ntitubazi sibyo ubwo muzamu usimbura Fiacre tubare ko ari uwo mu Bubiligi yego wa kabiri hagati ya Adolphe na ubyo rero si uwo mu Bubiligi arusha Adolphe na Gard Wensens abarusha turafata ko ari uwa kabiri kuri ubwo atabonye umwanya muri bacu ziheruka ariko dufata ko ari ukomeye bitewe n'aho akina bitewe umuzamu uvuye ku mugabane w'u Burayi akubwiye kuba kabiri kuri Fiacre ubwo kuri kabiri dufata n'undi muzamu wa gatatu nanone ubwo ni Gard Gard cyangwa aho turahavuye izaterwa n'umuhitamo mutoza aho turahavuye kabiri na Kayezu gatatu ni Christian cyangwa bugi ni Christian nyina bugi ngo amusezereye ngo aragenda bugi ngo yagiye ni Christian umutima wa defense ni Clement na Watara na ye Yunus na wundi harundi mitima na hase Emabre yagiye na mitima na mitima na mitima rwose n'amubonye ubwo ni Clement na mitima Clement na mitima abasimbura Clement na mitima sita gatandatu ni Rubanguka cyangwa ni Roger ndu genda Rubanguka ntabwo yavi burayi ngo umusezereje urwo nurushaba ngo reka tuza dukomerezeho tubanze tutambutse buno butumwa sibyo cyangwa reka mugisha bonere yarahamagaye vuba vuba abasimbura ni Akayezu kuri kabiri era mizamu ya kuri gatatu muzamu Wensens wo mu Bubiligi na Gard nuko twari rimwe abo twabavuyeho abazamu batatu Akayezu kuri kabiri Christian kuri gatatu mitima na Crema mu mutima defense hagati kuri gatandatu sefu umusimbura we ni Casemiro mugisha bonere Casemiro sibyo kamaza bo hagati umunani twamenye ko ari Jihadi umusimbura we ninde Rubanguka Steven hino njya kure ko nta mukino uhamaga uva hanze wasigwa abasigwa n'abakina mu Rwanda ariko uvuye hanze ntabwo ushobora kuvuga ngo wamusezereye wamuhamagaye iki
Awukoza gashari. Rubanguka Steve ugo niwo umusimbura wa Jihad. Icumi umusimbura wa Muhire Kevin Sahabu. Siko twabara? Na Kim Sahabu n'ubundi ku icumi. Kim Sahabu. Uruhande rumwe. Uruhande rumwe rero. Ubwo ni papi. Ni Sibomana cyangwa reka? Reka hagati tubikore gutya. Rubanguka Steve araza mu bakinnyi babiri biyongera bakaba 25. Umushyimo Casemiro nande. Casemiro we na Jihad. Ku munane kama shyira Muhire Kevin. Hoya. Kandi Jihad twanzuye ko ari mu babanzamo. Jihad ari mu babanzamo Muhire Kevin ari mu babanzamo. None se muhagira ubona mushyira he hagati. Mu babanzamo se cyangwa mu mwanya wa Rubanguka agomba kujya mu muhagira nibyo. Eh nibyo. Nibyo ko twabonye ko atari ubanzemo. Ubwo ni Casemiro. Oya rero se Jihad. Umusimbura we yakaba ariko Kevin bazabanzanyemo. Bazorero azatwara abantu 12. Ubwo niyo mvuga ngo muhagira kwire kubarwa mu mwanya wa Rubanguka. Kukura barako. Ni umusimbura wa Jihad. Jihad bishobora no kwanga Kevin gahita asubira ku munane gukara ukene. Muhagira akaba yakini 10. Icyo ni jaga rero. Mu bakini batandatu bo hagati ndashaka kubara Jihad ndashaka kubara Safe. Casemiro. Jihad. Muhagiri. Sahabu. Sahabu na Muhire Kevin. Na Muhire Kevin. Batandatu bo hagati babiri babiri. Yego. Abo niwo nashaka. Noneho mubataka batandatu ibi byiringiro rage umusimbura we twagwa karindi rage si wana patrick ni papi kitwashyira papi buri yesa yego si wana patrick yari papi kare bundi umusimbura wa nshuti inosa akwiye go artile yitego ubwo bira mahera tumugira mu winga se byemvere na batahe yamana nka rero ari wa arabari gutahirega nonyo byo abo gutahira noroshye kuko ataka okay tubigenze gutya kuko muri abo bakinyi tuvuga hari abandi babiri tugomba kurenzaho ntacyo biratworohera nta kibazo okay tubanze dushake abasimbura umusimbura we gitegara tu gitegara tereko nabonye baramukinishije ku ruhande ubushize katuma ari ku icyenda hanyuma umusimbura we no bira mahira tugira mu winga umusimbura wa Barafinda ariko se kwari izizo hano no papi abo umusimbura wa Rage Numwoko bigenda neza ubwo rero turatureba ngo babiri bandi bari buze kwiyongera Sibomana Patrick ni umusimbura w'abyiningiro rero Barafinda umusimbura we ni Biramahira Abedi nubwo tubizi ko Abedi akina imyanya yombi akina nk'umuwinga agakina nk'umwataka icyo wenda ko Chino atarakize banakimubwire ntabwo Abedi aje nk'umwataka gusa ukina ku icyenda Abedi akina icumi nyuma y'umwataka Abedi akina karindwi cumi na rimwe iyo myanya ibiri akina neza niyo mpamvu Abedi tumugize umusimbura wa Barafinda cumi na rimwe Sibomana Patrick akaba umusimbura wa Rage kuri karindwi icyenda hari igitego na nshuti gitego nk'umusimbura wa nshuti si 22 nitwe wabonye hasigaye oya 23 hasigaye abandi babiri harimo Rubanguka wamaze kumushyiramo Rubanguka arashobora gusigara yaravuye hanze hasigaye umwe 24 undi ninde waba 25 ni haje ngende kubyo bita Imana tubwiye ngo ari gukora mu myitozo aba bari sene baratara rwose nibukiranye neza ko nta twibagiwe wenda ukina ariko se haruhari kina isi ngiri se se ndayifite imbere yanjye ndayirebamo ubwo ntihagira guha ruboneka nawe ubwo ari butahe ari ibyo nabi ataha cyangwa se we na ruboneka ntabwo ataha ubwo niwo 25 rero ahubwo ikipe y'igihugu n'urundi rwego Rubanguka Steve muri APR cyangwa muri Rayon muri National n'urundi rwego Rubanguka Steve witonde ashobora gucyura umunyu ubwo njye kuririmba urwabo yaba n'urwanyuma kumuhamagara rero ariko none se niba mu myitozo ruboneka atari nani Rubanguka atari tayari ruboneka akaba ari bumeze neza njye navuze ngo bamuhe icyo cyubahiro kuko akina hanze ari nacyo we ntiyasabye ko bamuhamagara niyo mukino wamuhamagaye wimuca intege sibyo amakosa yaba nayawe wamuhamagaye kuko niba atari ku rwego umuza ni icyo wamuhamagaye ibyo avuye i Burayi ari muri Saudi Arabia mu cyiciro cya gatatu ariko aracyamuhamagara ntabyo yasabye urero nuvuga ngo muri babiri bongeraho twongeyeho Ruboneka na Rubanguka Steven cyo si igisobanuro niba ko cyemerera guhubwa arakuramo umwe ariko twebwe ku bwacu ko tubonesha amaso yacu abakwiye kwiyongeraho babiri bakaba 25 ni Ruboneka na Rubanguka ubwo bigenza gutyo reka manyuriremo abahita bataha Samuel twamaze kumuvuga Bugingo Hakimu niyo mugabo Claude nawe yatahanye niwe usura bisakaye Simana Aimable niba nawe mu kipe y'igihugu n'undi rwego ntabwo ari yabe Simana Yunus Sireyo niba ari 25 koko abo tuvuze wese urumva iradukunda Simeo
Kanamugire Roger nibiza Ramazan yamaze kugenda Tuyisenga Arsene yamaze kugenda kwitonda Ale Baka yagiye mugenzi byembere no leta kurikira abandi nta ni gitangaza gihari nabo ngabo rwose kipe turayumutse ibyo kuvuga ngo kipe turayitotoye urakomeye kipe y'igihugu hari abakurusha uzakomera muri leyo komere muri APR muri Kiyovu muri police nk'ibya mugenzi byembere ariko mu kipe nationale hari abakurusha gusa ngo benshi muri aba ngabo mutoza araba considering kuri gahunda ya cani nubone ntugira ngo arabakinyi baziyongeramo abashya benshi iyi group yamagaye muri 38 guhamagara benshi ako kantu bakumva ngo yari amategura na guhamagara benshi bizamura 23 ba cani ya kandi cani seyo iragoye intunze cyane ko dukoresha abakinyi uziko mbonye ko muri 38 abakinyi hanze 13 13 ubwo urumva 13 ubakuye muri 38 harasigara 25 imibare y'umutoza surumva atariyo kwa yaragara bizi neza ko 13 harasigara 25 bakina mu Rwanda nubwo nta mukinyi abasigaye baracyafite amahirwe batahamagawe muri cyane ariko uvuze ngo ahamagare cyane yahamagara 25 ndugo rugero yahita ahamagara 25 azabamo babiri agakoresha 23 nubwo ngo rero umukinyi utarahamagawe aracyafite amahirwe ariko nta natinya kuvuga ngo afite amahirwe makeya nuko ngo abazamu be bacani ni abangaba ni babiri asabwa umwe ni Gadi na n'uyu wa Esi Kigali n'undumu Adolphe n'Adolphe n'undumu bivuze ngo cani Adolphe na Gadi umwe bafite amahirwe kubanzamo nicyo bisobanuye Kofi Akira azaba adahari ubwo rero abakinnyi batahamagawe ba Serumogo ba Kalisa Rashidi mu ikipe ya cani bakwiriye kuba bahari cyangwa hari n'abana bongeye bakizamuka none se urambwira ko nk'ubungubu ni abayeri itatu b'abakinnyi batahamagawe ariko ubona ko mu kipe ya cani babona mu mwanya hari Serumogo hari Kalisa Rashid hari yeri itatu twibukiranye na Zuberi cyangwa se ndimo kubazamura cyane mu rwego rusaru rwabo aba ba Zuberi hacyari kare hacyari kare baracyafite igihe kinini kandi ikindi cani hari ubundi impinduka zishobora kuzaba zizatangira na ryari n'impinduka twavugaga z'uko hakinye nishwe n'abakinnyi bakina muri Afurika baracyabitekereza iriya proje ya Motsepe ishobora muri cani yindi izaza okay ubwo rero ariko iri hafi ni ugukinisha abakina mu gihugu nk'uko bisanzwe ariko kandi ariyo mpamvu ugiye navuze n'ubuhiti niba ngo bibaye byiza Ferwafa yakwemera abanyamahanga 12 bakina mu Rwanda muri shampiyona yacu uzi impamvu Tanzania bakinisha abanyamahanga 12 muri shampiyona yabo none se ikipe yacu ya cani yabatsinda none se niba utabatsinda ubwo abanyamahanga dukinisha hano ni ukugira imbabazi gusa ngo abakinnyi bikinire bahembwe nicyo bisobanura niba ikipe ya cani ndayikubwira ni Aishimanura mu izamu sibyo kabiri ni Kapombe gatatu ni Huseni Zimbwe Shabarara kane na gatanu ni ababanzamo n'ubundi mu nkuru Bakari Nono Mwamnyeto na Ibrahim Baka gatandatu ninde ukomeye ubu mu Batanzania Mzamiru Yasini umunani Mudasiri Yahya Abbas icumi Faisal Salum Feitoto abawinga Kibu Denis Kibu umukinnyi w'umuwinga ni umuwinga kina kuri karindwi cumi na rimwe ninde ubwo n'umwataka wari kurumva kw'izina umwataka suko ntibakeje uyu nguyu n'undi wa Yanga uriya Muzize aha Clement Muzize umuwinga ninde ubwo ndaza kwibuka umuwinga ari muri azamu ari muri azamu wambonye muri Coastal Union nibagiwe uko yitwa n'ubundi ntabwo twabasinya muri cyane so urumva rero ko gukirisha abanyarwanda bense si igisubizo cyo kuvuga ngo ikipe irakomeye niyo handi niya cyane ntabwo yoroshye yabo niyo mpamvu rero ubutaha genda asaba ko dukinisha abanyamahanga 12 nk'uko Tanzania bimeze byakomeje amakipe yabo Simba na Yanga binagira umusaruro mu kipe y'igihugu kubera ko umunyenyegihugu ubanzamo aba yahatanye abo ba Kibu Denis tuvuga kazoreka duse nk'abacumbikira ngaha tuzayigarukaho ku wa mbere ariko twibutsa abantu ko Kiyovu Sport ifite match amikare na Gorilla ku munsi w'ejo i Nyamirambo saa 9 ubwo abantu wenda bazabona umwanya bazajya kuyireba